crack on the beat. Mwenyewe yamenyekanye ari cool, arapa cyane ariko bakamubona ari cool, yakodaga ukashoboye agatsinda concours, yakadutaga mwibanga kutida mountain, masikini kandi yabaka yambaye teni, mu magida camagenda dudubiza fans, bamwe agenda cyahatiya naze mudukoni, ashingiye uko abyumva wabayumva dibidodi, utamuvuga neza mufata nka Babylon, ibyo yamenye niga byamugize umukoloni, uzamudebe neza uzabimusoma mumboni, nuzacumbura ubusa nk'ubyita ubwiboni, bidamwubaka cyane nubwo ahoda ku nkoni, nubwo sosiyete atuyemo ibifata nk'imigani, noho muri we wapireka si igipagani, bino ntuzabipinge si propaganda, ni wa muco wa nigodozi mu muganda, madaso y'abarapa ntajya yiganda, isadi yadasaze niyo kurusenda, uzamupima ariko ntumufate gunda, afite iyajya ntuzamubuze kugenda, musunike mu byashoboye biragenda, afite ibyatsi ntiyabaho nka nyabyenda, nk'umusitari akeneye kugura kenda, ikindi kandi akeneye ibiryo ku buriri, azabudade rimwe ntabudade kabiri, binezaneza bizatuma azana kabiri, ni kwa gutohagira yinjiza ku mamiri, niyo bidonga izajya yisuka nk'umuriri, bakunzi bacu biganze nk'ubwira kabiri, ni rwa rujya n'uruza duhoda mu birori, ni gangsta street, ni charutsi ya game, ni charutsi koko ni mwenyewe, ni sharifu wa rap, ni gangsta street, ni charutsi ya game, ni charutsi koko ni mwenyewe, ni sharifu wa rap, natikise mu cyadenge mbu musitadi, nk'umunya cyangwa imisitari mu gikadi, gutigisa uruganda bisa bisukadi, wanazunga muzunga nk'akamarimadi, ndiguha pisa abantu batudutse mbadi, ni kwa kudada amajodo nka ya jagwadi, ni ya mikuba nitagiza mu bugwadi, ntuzazindane pakubonya y'ubugadi, ntuzishinga abantu bino ni bagadi, shinyiriza wenda wisige na kamudadi, hanagura ijisho umeditire mu midadi, gusunika imisi bisabuyo by'ubudadi, nikagahiga ukwepa mu vidingo nk'umuhadi, ongera intambwe maze bumva iyo midindi, hari igihe bikundesha ukaburiho nk'indedi, uriho neza utari kwibuka iby'ubushomeri, wiyumva nk'imbobi ikize taki y'umuneri, uhura nabo mwatigita yubaho ubuceri, apana kubabona ukitaduza nk'igikeri, ukiyibagiza ukuntu mwasotanye makeri, turida bifate tujya gusaba umuceri, turaho duciriritse dutunzwe n'amayeri, none ubu ngubu tubasha no kwigurira byeri, uwagirira umugisha agenda no ku babyeyi, ntuzibaduka umwana ntuzamurede bajeyi, mu bihe biza wenda yaguha no ku birayi, kuriya mawadidimi tubona avuye i Burayi, umurima nakudombadomba za karayirayi, kuri fone wita busidimutse ngo yesa, ni gangsta street, ni charutsi ya game, ni charutsi koko ni mwenyewe, ni sharifu wa rap, ni gangsta street, ni charutsi ya game, ni charutsi koko ni mwenyewe, ni sharifu wa rap. Smartphone yawe yaraguhenze, none ngo yishyize mu maboko atabyigiye ngo bayigukorere. Oya, yishyira abatekinisiye b'umwuga ba Ep6 iherereye mu mujyi kwa Makuza ahateganye n'umusigiti, bayigukorere kinyamwuga. Muri Ep6 bakora telefone z'ubwoko bwose muri serivisi zikurikira: gukora cyangwa gusimbura bateri, gusimbura screen yangiritse, gukora cyangwa gusimbura aho ucomeka charger kuri telefone charging port,
gukora kamera itagikora neza cyangwa kuyisimbura. Tunagufitiye abatekinisiye bakora za projecteri kandi uzadusangana accessoires za telefone nka covers, chargers, screen protectors, camera protectors. Sanga Isatech ku mbuga nkoranyambaga za Instagram, TikTok na Facebook. Wanaduhamagara kuri 0785 104 091. Yes, welcome back my people. Aracyari umuhungu wanyu Sankara the Premier. Uyu munsi nkaba nisanze muri kwizerwa Arts Furniture aho nje kubereka ibyiza biri muri kwizerwa Arts Furniture. Muri make nje kubereka ikintu kijyanye na furniture, ibintu byo mu nzu bijyanye na furniture. Guys, come with me. Let me show you this. Yes, kuri wantu mukunda intebe za kwiri nazo twazibazanye intebe nziza cyane ko ubungubu izi ntebe umva niyo wamenaho amazi bimeze gute ntacyo yaba kabisa. Abantebe za original intebe nziza cyane ko ubungubu niyo utanze order zigusanga iwawe. Oh la kwizerwa Arts Furniture ibintu n'uburyohe. Muri kwizerwa Arts Furniture tubafitiye intebe nziza ewana za ntebe ku buryo washyiriwa ewana ugiye gushaka umugore niba namukwime ewana hano ibintu aba ari fresh kabisa. Si ibyo gusa tubafitiye ibintu byinshi bigiye bitandukanye kuri ba bantu bamukeneye gukoresha ama office cyangwa se amameza yo mu mabiro turayafite meza cyane. Wanaza unabishatse ugatanga commande nayo turayigukorera. Si ibyo gusa tubafitiye ku bantu bashaka imisego, ama bed cover, byose rari muri kwizerwa Arts Furniture. Ibintu bijyanye n'amarido nayo turayafite hano ngaho nkuko muyabona hano. Yes, guess what, on top of that guys, let me tell you this. Ku bantu mumaze nko kubaka inzu wibaza ngo ese mu nzu zashyiramo ibiki cyane ibintu by'ubwoko bwa furniture, either intebe, ibitanda, utubati, amasaramanje. Muri kwizerwa Arts Furniture uraza ukatwereka inzu yawe uko imeze, hanyuma mu gihe kingana n'ukwezi kumwe utaha mu nzu yawe ibintu byose twamaze kubigushyiramo. Kandi iyo promotion muri zimera z'umwaka ibiciro twabikubise hasi. Muri make muri kwizerwa Arts Furniture ibintu n'uburyohe guys. Mutugane natwe iwanyu tubakeje ko birabaje kubona umuntu ari umusirimu atuye ahantu hasarabi guys. Thank you. No mungu wa Sankara the Premier hamwe na kwizerwa Arts Furniture. God bless. Aya bas episode ya nyuma ntimuzansa bindi niza nzayibaha kuri watching episode ya 6 nyuma ya Falpi mwenyewe hano twagaruce bagakubita ikintu umutwe Nakibye sibyo twagitubona Lina amufungirana ati wanshimusi I think you've done something. ati kushita wambize muri basement To her. ati ndibona cyo kwari ikintu shaka wamukoze I wouldn't. We nagabyo nabikora have a woman last seen by hospital staff 8 hours ago and no sign of ati ari umugore twabonye ku bitaro amasaha 8 ashize But at the time, it is. twabonye mugenzi amwereka ibintu byari kuri mama diske It's my girl. ari maramwereka ubuzima yabaye muwe na wa musore. Have you done anything that might have scared her? Ese ari ikintu wabamukoze cyaba cyamuteye ubwoba? No. Oya I'm pregnant. ndatwite. Our friend Lena Phillips is missing. Ati umushitwaje na Phillips yabuze. Twabonye Claire apostinga kuri social media avuga yuko yashimuswe n'itwa Danny Mowa. Check Pa's house. There was Twabonye Danny Mowa abona ko umukobwa atwite inda ye. no sign of her. Did they check? Nta kimenyetso cyo garagara. Bashira rakomanzi. Step back. Subira inyuma gato. Bano twagaruke. Bande bamurasa mu gituza. Kaga kobwa gacika. Kagaticeceka na madiske. Uretse yinjira amazi Nyabarongo. Lina ono twagarukiye Screen Australia hamwe na Stan Presents. Maniga yavuyeyo amadiski yaje yababaje maniga arababara aravuga mara nyanga umusazi yakubaringa karisha ibijumba umunyu. Kugira hano Fandi ntabwo byagenze neza. ITV Studios ntabwo turi kuri episode ya nyuma maniga yaje babaye yaje abajwe n'amadiski ye ngo harero ngo uducurama ngo twibarukiyeho none urumva nuko maniga yaje abaye ifoto y'agakobwa kagakarashika mujinya bene ibintu ariko bidafite icyo bitanga ejo arwane rubabaye azana gifite agahinda mu mutima nawe undebereye aya mangurutse y'umukobwa kumbe gatunka kuno Kalina Lina mugenzi ntabwo byagenze neza arongera aribira tunguka hakuno madiske yose ubu yajandamye yijima amazi maniga arangije
kwanga kwiteza leta azana essence mena mu nzu hose usibangatanya ibimenyetso nanjye ndafata kabiriti inzu azayicome za kindi izibaruke wa mupolisikazi Brennan nawe ari hasi Detective Brennan rangije avanayo matchbox avanamo match stick cyana match stick kuri matchbox rangije arakongeza tayari aya kurore ho mutipe ngo nta muntu bajya bakundana ngo bigende neza tuzatwitsa inzu n'abarasohoka kumbe fane ntabwo arashira amakuka cyangwa aracyafite akuka muri we umukobwa nawe ari aho yagiye kubona icyotsi hejuru menya ko biri kose byakomeye hejuru iriya yabonye akotsi menya ko biri kose hirya iriya byakomeye hano ntabwo waheza aya yitonze nawe zivayo aca ku rundi ruhande ruhabanye naho yajyaga aca bisanzwe arongera aca ibikari asanga inzu ya sekuru yose bayicomye none buriya abazungu inzu zo mu byaro akenshi usanga bazubakisha imbaho iyo hafashwe umuriro gatoya yose ihita ikongoka yaje hakuno yirukanka azamagana Fande Brennan wa mupolisikazi bamurashe sasa ariko manza agifite makwa nabonye buje intoki azunguza intoki rwana no kumukurura mujyana hanze turoreye hano mugezi wawe udafite umwuka uhaye udakora siporo hano igihe aho umwuka waguherana bahise watching turi kuri episode ya nyuma ya 6 ntabwo aracyari Sankara da Premier wumva kuva muri GD Business Group ntabwo ne bitandatu ukwezi nabiri ku cyumweru hatagira ucikwa aya bahise watching turi kuri episode ya nyuma ari nayo ya 6 weak carotid unresponsive she's twagerageje ko dushoboye ariko wakoze yabuze amaraso menshi ariko bamurashe mu kadako hasi naye namukoreye CPR iminota 10 mbere ko bahamagara ntacyo ari bube bamurashe mugeze mu kadako hasi ariko ngo mugenzi sasu barayimukuramo uyamukoreye CPR ahaguruka n'umuntu mu gituza usa nkaho kugira ngo arebe ko yakonyaga humeka bakiraho hari abandi baje police habanje ambulance kurikirwa na polisi niyo mudamu wahamagaye cyane Thailand Carpet Emporium in Granville. nyene mujya gushaka umudamu ugurisha amatapi muri Granville. Woman who works there. uwo mudamu nawe arabakeneye yitwa Harriet Goldfield Man named Dan Moore. ari mu byago kuko uyu mugabo witwa Dan Moore atera ubwoba avuga ko ari bumwice mugiye ku muhanda wa Andrew Road Fire murebe buri kimwe atabara ariyo mudamu witwa Harriet akora muri Granville Carpet akora muri nyene amatapi bwatinze bwarakeye inzu shabaye icomye yubwamukereyo ari hanze Lina harabahamagaye mugezi ni bamushuti ni Tess hamwe na Claire bahageze mugezi mu rukerera mu gitondo I wanted to fuck him up so bad. barashaka kumuraburiza urumva To be clear, uri abagari bitangaza Tess yaje yiga bati ngiye kuzana habuze gato nari imweshi Dickhead beat the shit out of his wife because of pasty. ati umusenze namubeshye ko nwite ndeye ariko indaye ntanda nari nwite Came back positive. ahubwo nibutse ikirego cy'umudakobwa bigeze kurega Turns out- wajya anywa ibiriya binini bya taramadoro ngwinwe ibinini bya taramadoro hari ukuntu ujya mukagaragaza ko utwite uri serious cyane sasa hano nta kindi cyabaye baje gushaka ya madiske yande ya Dan diske ziri hapa ndani ya maji. Sasa uyu mukobwa ntabwo yaratwite ariko ngwinwe biriya binini bya taramadoro ngo ukipima inda ngwinwe ibinini birenze 10 ngushaka kuhagaragaza ko utwite hano rero Pack proves it. nyangane subizuma gatoya danje arahindukira Nelena It was never Axel. umugabo we nagaro yafataga bana ama video it was never Axel ntabwo ari Axel It was Dan. yari Dan watagaga amakamera byose twabigeretse ku mugabo wawe The backpack proves it. kuko ano kano gakapu karimo nuza diske karabigaragaza man mugabo wanjye namuciriye iteka arengana mugenzi ngo video yose yagiye afatwa
ntabwo yari Axel yari Dani. Ati rero mumva dushaka no madiske turebe niba harimo amazima ngo yabigaragaza yuko ari Dani wafataga amavideo. Benjira Nyabarongo bavanye y'urukapu baruzanira nde Boneri umu ID niwe haka. You said they were damaged. Wambwe ko zangiritse wenda bana za gendarme. Nothing's truly unsalvageable. Ibi ntabwo byoroshye kubara wose nareba data kuri izi disk. Can try someone more proper. I can make some calls. None se wagerageza guhamagarira polisi ntabwo byagufasha. Buriya bahaka bose iyo ugiye ashaka gukora ibintu mukanyisha kumuhamagarira polisi. Charlie's Angel? Mugiye kwigira ba Charlie's Angels? I'm only just seeing them. Cyangwa arimo ndabareba imbere yanjye. Again, this is actual evidence. Ibintu ngiye kubwira ibintu bimenyetso bifatika. And by not turning it in, we're committing a crime. Kandi ko utadufasha ko twagaragaza ibimenyetso nawe urimo gukora icyaha. Once we take a look. Mva dufashe turebe ibintu biri kuri disk. Also known as fucking with chain of custody. Cyangwa icyana kitabye tujyane muri gereza nanjye. Tess, Brennan is in surgery. Umva Tess Brennan ari muri surgery yabazwe. Okay. Sibyo. And they assigned someone new to the case. Dan. Netwe dukeneye kwa twakurikirana cyo kirego kandi ibimenyetso dukeneye uyu mwana bifite sibyo. Uyu mwana yadufasha. Uko biri kose Dani ari hano hanze aradutegereje nazo ashaka kwanutega mu nzira akaba yaduhitana. She's right, Tess. Tess byavuga nibyo. All right. Sawa. Thank you. Reka mbafashe ndebe ko nagisho mamarira. Boneri nta kindi cyabaye nabakora iki abanamo ya madiski zuzuye ibyondo n'amazi. Bwatinze mugenzi Tesi na Colina abanza kuza hakuno. Manigara agera mushushanya panga no kuba yakwimuka mu nzu yararimo ngo ajye hehe ajye kwibera mu cyaro. Dore yamam kufse kune buru wavuruka vunika tayari. Kumbe kureba hanze polisi ziraho hafi. That's what I'm saying. Yamfashe umwanya kohereza Unity. All right. Brennan ari muri surgery. Abakobwa nabo babashiriyeho uburinzi mugeza zo kwashaka ko hagira cyose cyari yose. Mana byatangaje Boneri ntagarandika message n'ari kintu yabonye. It's only been like 3 hours. Urumva ibintu by'abahaka byafata amasaha 3. Kimwe nuko byafata umunsi nawamenye. The cops are on to Dan now. Polisi barimo arayiga Dani. Given our statements, they've got his description and they've seized his unit. Ko biri kose twataze statement twavuze description z'ukuntu ameze nuko ateye. But they haven't caught him. Baraza gushya ama unit mu mihanda yose baza kumubona. He could be hiding around the corner waiting to get me. Ko biri kose Dani ashaka kuba afite ahantu yitsimbye ashaka kuba yamemukira. Or Harriet. Cyangwa Harriet. All of us. Cyangwa natwe twese akabaduhemukira. According to my DMs, he's in another state. Murekije message nagenda nakira ama message ari mu yindi state. But this woman recognized him in Broome. Reba hano ari mu gace ka Broome. Uyibwe ari post nzatanga amafoto y'uriya mugabo muri bio yiwe kuri ya app yabo ya 4G feed. But I should get back. Ndumva najya nasubira mu rugo rero. Zara's at Steve's. He's one. Zara ari kwa Steven. Sorry. Wihangane. Fuck. Mandaban. You have a kid. Haryo ufite umwana. Wowe ugomba kujya kureba umwana wawe. Dan did this to you. Dani nakoreye bino. You don't need to feel sorry. Kandi nta mpamvu yo kujya kwihanganisha abantu. Nta numwe rwose utakugirira impuhwe kandi wihangane sibyo. Ndawukunda nanjye ntukurave YouTube. Call me immediately. Hagize amakuru amenyekana mwamagara byose ngahita ndeba ko nabageraho. Ugiye kwerekana Claire. Kandi nawe kugenda no kujyana na polisi. Barazi ko Dana aho abasanga ari hose yabahemukira. Bwatinze hafi ari polisi. Baraye kwande barari kwa Tess. Kumbe do uruwerebero ruraho hafi. Cyadani kiraho hafi. Yani agize umuntu uza hano. Urumva rero ko bajujura manigara aho hafi. Gize gucya koma ku bintu barahindukira. Ni Claire. Bwatinze hakuno. Yakiraho yumva ari gikomanze mu nzu baryamye. Itese wibuka barayiwe ntago rinatashye afite ubwo ko Dani yamutega hano ari hose.
yacanye amatara zikubye aba filime sasa. Oh urebe kugira gutya Rina ari hakuno ndagukanguye. You scared the shit out of me. What urankanze ni urimo urakubanga ibintu. What the fuck are you doing? Urakora ibiki? In here. He could be Ubasha kwinjemo hano. watching you. He could Ashaka kuba arimo ducunga tureba kuri za kamera. be watching us right now. Ashaka kuba arimo aratureba umukobwa agize ihungabana zikano zo bari kamera buri kanya. It's okay. Umva reba hano. Rina. There's nothing up there. You don't know. Hano na kamera irimo ariko nta wamenya. Katurebe niba hari ahantu habyara urumuri. Kakubwa gafite ihungabana rya danger. Wasanga nanyuma muri miruwari yarimo nka kamera miruwari. This is my house. Iyi ni inzu yanjye. Warekeye. Urimo urangagiriza ibintu. Okay. Lina gerageza utuze. You don't need to feel sorry. Nta mpamvu yo kumusinya imbabazi sibyo? It's not going to be tonight or tomorrow. Ntabwo bizongera kuba haba iri joro cyangwa ejo. But one day you're going to realize. Ariko umunsi umwe uzamenya yuko. You're going to realize that you are safe. Uzamenya ko utekanye. Okay. Mana Tess. Rangije. Bwatinze hakuno. Sasa hano hari kamera zirimo zarafata umuntu tagaragara neza amaso kumbe maniga yaje hakuno. Ndebere. Sigaje nambaye ibigofero ibigapusho ndazana pakira ibyo pakira nabu ndebere n'abasore urimo rahunga genda pakira ibishinge imiti itandukanye kiraho yewe hano hari bamubonye aratangira ava mu mujyi arerekera aya katurore tayari ni bwatinze. Kigabo kigeza aha kiri munyamunya cyahunze umujyi kiza mu yindi state. Ageza aha muraho hello. Do you have any rooms available? Waba ufite ibyumba bihari biri available muri ka motel? Plenty, but check-in's not till 2. Ya birare gusa ne kuyasini nka saa 8. 2. Saa 8. Aaron. Hey. Yarya witwa Erin. Your name's Aaron? Witwa Erin. That's such a beautiful name. Mana n'izina ryiza. Yo urageze gutera imitombo. Bakobwa ngo hari ibyumba ariko ngo ibyumba bihari ngo nukugeza saa 8 ngo kabuvuye mu cyumba ugacomoka. Really? Serious? Sorry, not like that. Ntabwo aribyo nengamije kuvuga gusa. My mom's name was Aaron. Mama wanjye nawe yitwaga Erin. She urumva mama wanjye passed away recently. yapfuye ejo bundi ndi mu gahinda. Sorry. Yo sorry. Wihangane. Look, Aaron. Erin. Driving all night. Namaze ijoro ryose ntwaye. I'm so tired. Ndananiwe cyane byumva bishoboka ariko. You'd really be saving my neck. Nukuri ukeneye kuntabara pe ukama hano naryama. Urana ni mu gitondo kandi muramwa ngo gusohoka mu cyumba saa 8 kandi nshaka kuryama bihagije. Please ndakwinginze. How long are you staying? Uramara igikingana n'ijoro rimwe ryonyine. Nyemerera nirwe mu cyumba ndaremo ejo nzicomokera. Asa bitwaye ikisi. Herwa amaniga barugwemerera icyumba. Dore hamwe umukobwa yagiteye icyuma. Yajya agura ibinini kwa muganga antibiotique ama painkillers. Hani iyo byanze ushobora no kujya kwa veterinary ugafukibayo benero na ngombe byose cyarimwe na samurini waho ukitera. Hayiwe bari mari iganga hakuno mari ivura nako tayari bwatinze. Mugabo zitonze nshaka undebere ndobo video bucyasigaranye kabwa harame mu cyama disk yanjye senzi yarahemutse kabisa. Sigarane utu video mbarwa ngabanza kugangika hakuno. Word up, Vicpol. Tell them I want them to be on top of it in case he ends up south. Sasa hakuno kwa muganga mugenzi ni wa mfande Brennan. Bloody kira aho harwaje kumusura.
Hey, ntacyo turavugana bite meze ute alive. ndi muzima ndashima Imana nta birenze Bullet missed everything. sasu ryanswaze ntabwo ryapimye buri kimwe The Ambos told me what you did for me. ati rwose Ambos yambwiye ibyo wankoreye Thanks. wakoze wambaye hafi Just did what I had to do. nakoze ibyo nagombaga gukora umukobwa nawe n'umuganga nkuko nawe wabikoze wagiye mu ntambara urimo urantabara Dan's car. Cops all over the state looking for her. ati nashyizeho rwose statement yuko bagomba gushaka imodoka ya Dani mubabwiye ubwoko bwayo Green Land Rover. His photo is up on every notice. ati amafoto ye twashyize kuri buri sitasiyo nawe yacikira. What about Harriet? nawe se Harriet She didn't show up for work. Harriet ku kazi ke ntabwo yagaragaye. The store owner gave us uriya store hamwe w'ama aderesi yuko ajya kurira acuruza amatapi ntabwo yagaragaye. empty by the time we got there. twanahageze usanga nta muntu uhari Find her ariko nawe tuzamubona and we'll lock up his ass. umara nta kizaba. I mean, you don't even know his name. igisekeje nta nubwo nzi izina rye neza Dane. wivuga wihuse. Dani twamucukumbuye yitwa Andrew Wilson 1989. yavuze tariki 12 z'ukwa 12 muri 1989. Found a school ID in the storage. urwose twaragiye tureba naho yigiye byose. Just fun kid, ni ikarita y'ishuri yiwe didn't he? Parents John and yakuriye muri Sydney ababyeyi bitwaga John na nyina yitwaga Amanda Wilson. his dad's a criminal barrister in Piedmont. ako pa yishwe kubera gukora ibyaha nawe. Still alive. sara yari muzima se ese rwose arari ni muzima So he just left. ariko agenaga cyane uko yapfuye. Look, I'm sense yabeshyaga buri kimwe kweri. confident we'll get it, yambeshye ko se yapfuye kumva aracyahari but making an arrest is just the starting line. ariko kuvuga ko tugiye kumufata ni nk'aho ibintu dutangiye nonaha ntabwo Go wabihamya. home. Be ubu wataha ukaryama ugasinzira ari we wasinzira kuri yaduye nkuriya. agakobwa gasohoka mu bitaro bamubwiye ko umugabo ari rwatangiye kumushaka bakiyashyira amabariyeri ndetse buri sitasiyo ya polisi muri uyu mujyi hari amafoto ye. impande zitandukanye z'igihugu. zitonze umukobwa asigaye atinya ikintu cyitwa kamera. ibintu byambaye ahantu hose ari yabonye ijambo yabonye kamera ahantu ari hose. reba icyo bita turomasazi reba icyo bita ihungabana. rimwe araba n'abana akabana n'icya Dani Andrew Wilson. nakubonye nyuma na nyuma kumbe na n'undi muganga icyo bita toroma. hano namwe ujya kumva ukuntu umuntu ndakura nta n'umuntu umukozeho bane ibintu n'ihungabana. kumbe maniga yaragiye akubita ubusingizi yaraye agenda ijoro ryose. wonendera Aaron from reception? ni Erin wo kuri reception. nta myenda waba ufite n'amashoka ngo tujye gufurana. Hold on a second. baretse gato baretse funga rabitopu ni munyamunya. Hey. yewe You okay? meze neza bana. Oh, yeah. Hey, ya nta kibazo. can you help me with something? wamfashe utuntu tumwana se The room? The room's bijyanye n'icyumba se. Right, icyumba kimeze neza ntabwo nacyangije. back and I can't reach the spot. urumva mfite ahantu nakomeretse mu mugongo ntabwo nabasha gushyira akabande. Well, reba hano gutya. I don't know. I think you need a doctor. oya ndakeka ukeneye umuganga pe jya kwa muganga. kigabo jane ikinyamitwe. I'm going to be honest with you. It's my wife. reka nkubwize ukuri umuntu wanaye icyuma ni umugore wanjye. She overreacts sometimes. ni umugore mushwana gatoya kova reactinga ibintu akabikomeza. I don't want to get her in trouble. urumva rero ngiye kwa muganga byazamo polisi ngo ndaguteye icyuma umugore wanjye agasanga yamushyize mu bibazo kandi mfite abana. sose nshaka gushyira umugore wanjye mu bibazo. Do is put some iodine on a pad. icyo nyine ni uko washyiraho umuti wa iodine hanyuma muganga agashyiraho bande nta bindi. ndakubwiza ukuri ntabwo nebusakuze pe. 2 minutes. ni iminota 2 yonyine ni uko ushyiraho akabande konyine. kuko ngiye kwa muganga batangiye mu by'iperereza bakambaza byinshi aho nakuye igikomere. kinjira mu cyumba maniga nawe ni umutekamitwe abazi gutera injuga. ashyira utangire hakuno abansigaho urukoro numara gushyiraho rikore ukora iki umpanagure. numara kumpanagura urashyiraho igipfuko. It looks infected or something. ndabona yaratangiye kuba infected yaratangiye kwandura.
How long have you been married? mumaze igihe kingana iki muri Marius? We got together in high school. Twakundanye turi muri segonderi. Oh, nanjye niko byagenze. Did on me with my best friend. Ati noneho njye umugabo wanjye yanciye inyuma aryamana n'umukobwa wari inshuti yanjye best friend wanjye. Igatangira kuboga agatangira kuvuga ibyako. Shaye hangane pe. We used to be perfect. Njye n'umugore wanjye mana twari tubanye neza. Kiri giriza. Nothing lost. Ariko bahura urumva utekanye. Ewe nta bintu biramba. Bibaze ko nanjye umugabo wanjye yanciye inyuma akaryamana na besto wanjye none nawe umugore yaguteye icyuma. Niko bimera. None se wabyikuyemo? You know, Mom says that the best way to get over a man is to get under a new one. Urumva mama wanjye yarambwiye ngo uburyo bwo kugira ngo wibagirwe umugabo nuko ushaka undi mushyashya ugoza amarira. Baraseka. Nahakubera ariko burya. Nigiteka mitwe. Ariko mama yakubwiye nibyo. Ain't good. Kera hano. Uko umugabo arimo aratitira. Amwagapfuka abantu umugabo arimo aratitira. No, I have to get back out there. Ngomba gusubira mu kazi nibwo bwo bamfite. Done. Nubundi urasoje soza. You hate to when I leave reception. Boss wanjye arabyanga kumva kuri reception reka ngende. Ashyira agapfuka vuba umugabo amaze yavumbuye ikigabo. Agenda yihuta. Agakubwa kaje gafite igihunga. Kakomeje kwitegereza umugabo ariko abana karamuzi. Agakubwira ngo karavayo. Kakagorye kagiye kuneza government. Kageze mu nzira karacebuka ureba ubugoryi bw'abakobwa. Apana bose ariko. Barabaho gusanga afite confidence. Yanavumbura kuri yaduye akikaruma paka aguteje government. Kaje n'ubwoba. Gahita kinjira no kuri reception. Gahita ganiza kapa. Sorry we are closed. Tubihangane twafunze. Kavanayo telefone. Vuba. Kajya kuri Instagram yande. Ya Claire Harris. Yashyizeho ya voice note nako ya video. Avuga ko babuze mugenzi wabo. Bari kushaka kubona amafoto y'umuntu ukeka ko ari yaduye ngo bare muri bio. Bwatinze bona bo. Umva ni Claire. A woman just messaged me. Ara umudamu ubutumwa. She thinks she found Ko aya akeka ko yabonye nde? Dan. Hey. hotel over by the airport. Ne kuri Two Pines Motel. She said he's hurt. Are shwa ngo yakomeretse ngo bamuteye icyuma mu rutugu. Tess. Tatuaje y'umusozi ku bitugu. Yeah, I'm on it. Test cyomba kugera vuba. Send me your number. I'm gonna call her. Nyereza nimero y'uwo mukobwa muhamagara yakiri kare. Ndebe ko twamugeraho. Two Pines Motel. Maneka komeza kureba hanze. Areba kuri reception gakobwa kare mbikira. Agakobwa kubera ubwenge buke karongera karaza kararunguruka. Karunguruza telefone yake rasona. Yes. Erin. Lena, we got your message. Lena, twabonye message yawe. Yes. Wavuga cyane. Describe the man to me. Wambwira umugabo uko ameze. Tall. Ni muremure. All black hair. Afite umusatsi w'umukara ariko wikaraze. You know what kind of car he drives? Yatwaye imodoka bwoko ki? 4-wheel drive. Ni imodoka za 4-wheel, modoka ya Green Land Rover. Can you see what he's doing? Wabona ibyo arimo arakora se reba ni muri kumureba. Kaje kureba kabana kigabo kiraza. Oh my god. Mana yagasari. We're gonna be there. Arimo araza garodi. Find somewhere to hide. Umva shaka nuisha none ha. Mana. Akanako tu. Ichonzi cyo tu. Winji. What are you doing? Urakora ibiki muko? Alone. Mva ndeka njyenyine. Open the door. Kingura umuryango. Leave me alone. Hasi wanetse njyenyine. Door, Aaron. Kingura umuryango Erin. Open the fucking Kingura umuryango we karashika. Yagakanga. Kajya hasi nakanyabwoba. Yavuze ngo kingura umuryango wa karashika. now. Kingura na telefone hasi. Wandetse. Kingura umuryango wakagoryiwe. Fucking phone call. Ndashaka telefone. Ibakiraho police. You're smart, don't Wowe urambona wakagoryiwe nago. Ndacye kuri umuhanga. Yamva ubuduwa bwa polisi. Polisi yagereye mu gihe abuze gato agakobwa. Bari bakarangije. Habuze gato. Baraje no kuri nuzo batangira kurukuntu byageze kuri za kamera. Dore ibyabaye hano. Tayari kigabo cyose gicomoka. Bwatinze. Missed him. Twatinze mo gace tukakaye tumubonye. I mean, at least he's on foot now, right? Ndacye ko bari ku birenge. Mana ntabwo byoroshye. I feel like an idiot. Ndi kumva beze ngumusika muri kano ka mwanya. Hey, Yewe. you did a really brave thing. Wakoze ibintu byiza. You should feel proud. Nawe wakabaye unezerewe n'uburi we. Ndibaragira agakobwa inama. He didn't happen to tell you where he might be going, did he? None se ntabwo yaba yigeze kubwira ahantu yaba yerekeje. Like a person or a place? Or... Cyangwa ahantu yaba agiye cyangwa umuntu yaba agiye kureba. Oya.
I thought naketse ko that's it. ari ibyo nyine ngiye gupfa Kill me. nari nsigaye kumanikira uragahita nyica I can't stop seeing his face. ntabwo ndimo narekera kubona isura y'indi imbere mu maso kobwa kikanze buriya hari igihe ujya mwira umuntu ngo wikanze we yakibuka ibintu amaze iminsi acamo sha humura ntacyo urabona humura uzabona uri i Rwanda kumbe rwamaniga byararucanze yacyakirana Rova gitaho yagitaye akina biroko barimo arashaka imodoka setse hano ko biri kose tu kiraho polisi zuzuye buri hamwe yitonze maniga hakuno aya cyane imodoka kobwa yaratashye nabwo nta kuryama kigabo batarakibona ntabwo yasinzira kiraho Jesse niki telefone irasona kugira gutya Glenn. ni Gren 40% or so. amavideo yabashije kuba nakora backup ni 40%. Can't believe you recovered anything. oya ntabwo tuba tuzi ko hari n'ikintu bikavaringa ariko ntacyo kumbe ni mano zabaje kureba boneri Seem random, but urumva amarocation abagiye atandukanye hariho data nyinshi cyane ariko nabaje kuba nari kavaringa 40%. hari ikibazo onije suri barangije bazana kuri kamera haba hari amatariki buriya kamera nyinshi hari ingo nyinshi umugabo agiye ashyiramo amakamera ahantu henshi agiye atandukanye cyane ahantu hose yagiye akora What's that? The different. hano baretse gato ndebe deleted files. izo zanditse offline nizo yadeletinze Deleted something, but nothing's actually erased until this. usibye ko nkatwe babahaka iyo umuntu asibye ikintu abazi ko yagize ibyo ko twakigarura Collector. erega Dani ni umukolekta Since when would a collector delete their prized possession? nta mukolekta cyangwa se abantu babika yasiba ikintu akunda cyane gerageza ko wabigarura ashyira hano arongera arabigarura atari izi nyubako za Nesheya atari kwa sogokuru wanjye How long ago was this? si umugabo azakomeza ibintu kugeza ryari agize gutya See the drop sheets. yabari amashuka yaguye hasi Hey. hari ibishushanyo purenga iyi video yindi turebe apurenga izindi video abona Axel yeze aza mu nzu yabo asanga wa mugabo arimo arestara amakamera arangije umva na audio washyiraho amajwi twumve ibintu bavuganaga nabirenze Axel wow byo baganiraga umva Dani uri umuswa umukobwa baramufilmye urangije amwandikira ibintu ntabwo bisobanutse uri umuswa ndaza kumubwira buri kimwe sasa umuntu wandikiraga wa mukobwa za message Lina yakiraga bwa mbere zandikwaga nande na Dani mwenyewe ari yakoresheje nimero ya Axel imubaruyeho ati umukobwa baramufilmye mu nyuma ujya kumufata umwandikira na message umutera ubwoba umanye kugenda rwose video nzisibe ntabwo nzagaruka sasa Dani yamarabwira Axel ngo agiye gukora iki agiye kuva mu buzima bwabo ntazagaruke nibwo Dani yahindukiye nako Axel Dani amukubita ikintu mu mutwe Dani yamukubise inyundo mu mutwe bimwe polisi yavuze ngo uyu mugabo bamusanze yakomeretse ariko mu mutwe bawujanjaguye ni cya Dani cyamukubise cyari gifite inyundo uwo munsi urangije kimwongeramo niyo wamumennye umutwe wa munsi bivuze ngo ibyo bagiye kubeshyera nuza Kane ko yishe Axel ararengana uwamumennye umutwe yari Dani niwe nyirabayazana yamuhoye yuko ngo aragiye kubwira Lina ko ari wamufasha Dani ari wamufasha ama video akaba ari nawe umwandikira nyabwatinze bazanye nuza kuri polisi video. When were you planning to turn this over? Bone bapanga kuzazana izi video ryari? I'm doing it now. Ndimo nabisitangano naze nazigumana zimaze iki? Withholding ziri maboko y'abashinzwe umutekano. Evidence is a crime. Urabizi ko kuba wahisha ibimenyetso nacyari icyaha? You know that, right? Nawe urabizi umukobwa muto. He must have loaded Axel's body into the car
wasanga uriya mugabo arajya afata umurambo wa Axel awushyira mu modoka Driven him to the cliffs, pushed him off. arangije ajya kumurenza imanga aramusunika Cleaned everything up. arangije anagura buri kimwe Something. Set up Kane to look guilty. arangije ashaka buryo yakira icyaha kuri Kane kugira ngo ari ufungwe All of us. twese yaradukiniye When can you get Kane released? none se n'iryari wavana Kane muri gereza I'll get this to the DPP. urumva ngomba kubigeza ku babishinzwe bari hejuru Push them. bakabigeza mu rukiko akaba yataha fasha uvane Kane muri gereza We've locked down Dan's cards. I've got ati dukeneye kuba twashyira hanze Dani folks under surveillance. tukamenya n'ibindi byose yaba aragiye afata Game. biragera ukuntu ngutinda Slabs our board decides to surface. ati paka turabona Dani umugubu nta mwanzuro wafatwa kuko bashaka kubona bagushinja yuko ari wakoze iki wari ufite ibintu bimenyetso ariko uhitamo kubavugisha Kane Escaped. You uncovered his true identity. ati dushaka tuvuze ko yacitse kugaragaza ukuri kw'ibyo yabitse Maybe. And you solved a murder. ati rero nawe bishobora kuba byakugiraho ingaruka aho ntawakwemera ukuri kwawe ko umuntu yacitse hanyuma ubona ibimenyetso yaragiye ahubwo tubaye tumufite ukagaragaza ko wabonye ibimenyetso byakumvikana imbere ya rubanda You're saying I should be happy? I'm saying. none mpamvu nishimye Fine. wenda nyurwa by'akanya gato ariko tutarabona Dani ibi ntabwo byajya imbere y'urukiko bwatinze aha kunino Close my eyes. I'm just back in that basement again. ati mu rugo mvuze amaso yanjye ndibuka uburyo umugabo yinjaga muri basement cyangwa usubiye inyuma mu bihe I think I always will be. mba nkeka ko buri gihe nzahorana rino hungabana mbona cya Dani mu maso yanjye And I don't feel satisfied. mbona kumva nta kuntu natuza muri njye Bit. niyo kaba ari akantu gatoya Feel safe. ntabwo nanyurwa ko numva natekanye I don't feel safe And I don't know that I ever will. kandi sinzi ko nzigera numva ntekanye muri njye Even if you catch him. kandi kabone nubwo mwamufata sinzi ko nzatuza Harriet Goldsmith. Harriet mwamubonye twamubonye hari uwaje avuga ngo Harriet nawe bamubonye Harriet nawe nta kindi cyabaye bamuzanye hakuno bamukoraho statement bamubwira ko umutekano we wizewe ikibura ni kimwe no gufata Dan Moore cyangwa se Andrew Wilson reba filime sasa ikomana bwatinze kugaruka hakuno aya umukobwa ntibwatinze nubwo umugabo atarafatwa ntabwo byambuza gukora akitozo nabyo ukajya muri siporo nk'ibisanzwe ariko ahari hose aba yibuka ikigabo ntabwo biramuva mu mutwe hari hose Dani amuhora mu mutwe nk'isereri sasa ntibwatinze hakurina buriya ngo iminsi iragenda ikicuma ariko ukuri kwagiye hanze ibintu byose birakoreka anega nawe yaceneye yarayiciye igihe cyarageze arataha ibimenyetso byagaragaye ko yarenganye ko atari wishe Axel yaje ahita ahura na nyina umwana wanjye w'inzirakarengane my poor boy ari aho ngaho What is she doing here? musura mukobwa arakora iki hano It's okay. mama nta kibazo wibyegereza umutima byose byatangiwe n'uyu mukobwa ajya kwirira kurya agatunda ahantu Freeman. yewe ubu uri Freeman urakoze I bought you some stuff. hareba utuntu nakuzaniye Clothes. imyenda Toothbrush. Phone. harimo n'uburoso na fone Right, Shawshank. turacyakoresha telefone yanjye yaratuwe narayibitse Listen, Kane. umva Kane I'm so sorry mbabarire nanjye for everything. mbabarire kubwa buri kimwe maniga amagambo ni make Did love you. naragukundaga Kane I did love you Still do. kandi ndacyagukunda Probably always will. kandi nzahora ngukunda ariko But you know, gusa urazi hari ukuntu ubona umuntu ukabona n'icyo uvuga atajya kuvugishwa ariko ubona ko byari ngo ni ukudagarwa bo nta kintu kizimuvuga gifatika ibintu byarahindutse mukobwa muto things are different now I wish they weren't. nanjye nakifuje yaba byabaye bitarabaye ariko ibintu byarahindutse zahinduye imirishyo should be angry with me. ariko ugomba kundakarira No, I am. murakari bwo ndamufite muri njye umujinya Really fucking angry, actually. nakubeshya mu by'ukuri mfite uburakari burenze yaba ibyo uvuga nibyo But I'm also angry myself.
nanjye ubwo narirakariye How I was. uko ubona ari we nuko nari meze. Brennan told me about what happened. Brennan yambwiye ibyabaye wa mupolisikazi The house. iby'inzu ko byose wabigurishije cyane ko inzu yawe wanyu yahiye nayo. Genzi karaje karamuhobera dore ko rubanda bashirika ubuta n'isoni nawe undebere. Jana ari umunyarwanda wabeye gutya imva yakurya kubaka musubizayo. Ubwo ati stay safe nta kintu navuga. Hakuno banege yabonye n'imodoka yibaza kugura amazi ariko n'abasigaye ba mu modoka nawe natuje azi ko ari wanted. Nta hantu yarara, nta hantu yamara kabiri, nta hantu nawe undebera ubuzima arimo. Kiraho abona za nyubako za Netshare hari umuntu winjiyemo yitonze na za register bwa motion sensor. Kiramano password abona akaguka Karina kinje muri yanzu bahuriyemo bwa mbere. Hello, Andrew. Bite Andrew kamuhamagara mu izina rye bwite apana Dan. Uyu mugabo yitwa Andrew Wilson nibwo abeshya ngo yitwa Dan Mowa. Hello, Andrew. Hello Andrew, bite Andrew. Here I am. Ndahari ndi muzima. One of your nest shares. Ndi kuri za nzu zawe za Netshare. Igasekamo. I wanted to talk to you before the cops come rip this place up. Ati rwose nashaka yuko tuvugana mbere ko abapolisi baza gusukura hano hantu. Kwasukurwa nyene uko asenya. If you're even watching. Ndandishwa kuri murande muri kano ka mwanya. Except of course you are. Ndabizi ko kuri murandeba. You're always watching. Ukiteka ryose ubuducunga. You can't help yourself. Ntabwo wabyihanganira kuba utareba abantu. It's over, Andrew. Andrew byakurangiranye uyu munsi. Ibyaye byarangiye. Way to run. No. Naho uzacikira kandi nta n'umuntu uzaza kugutabara. You're broken. Washyizwe hasi. Always gonna be fucking broken. Teka ryose uzaguma uri inyatsi nta kindi uzabacyo. And I'm gonna be okay. Kandi nzabaho umeze neza. Nzabaho nezerewe. Nidegembya nkora ibyo nshaka. Rangije kobwa arakomeza. N'inzu ye ngo bagiye gukora iki? Kuyiraburiza. Nta kindi cyabaye. Gifata imodoka cyihuta kibonye ko umukobwa n'undi ari muri iyo nyubako. Ngo n'ubundi ngo polisi ngutaraza kwivana mu nzira. Bwatinze. Kunino arabazaga. Netesi. You sure? Uri sure? I mean, I can't just crash at yours forever. Yes, you can. Ati teka ryose nayamutesha umutwe ndati ntacyo bitwaye. I'm gonna spend the rest of my life just looking over my shoulder. Ati teka ryose nabaye ubuzima bwanjye bwose nicunga ibitugu byanjye. I love you. Ndagukunda nagwandemerera. Love you more. Naye nkunda cyane, love you more. Ni bamushiti ni Tess na Lina. Yitonze. Kumbe ikigabo kirabo hafi. Kumbe rwa rugabo rura hafi. Rubona nuza canye imodoka arerekera. Ubwo ari nasigaye niwe nari nkeneye. Ubwo ari na asigaye niwe nari nkeneye nta kindi. Aya. Gatinze. Kigabo cyeje mu nzu. Urebe. Gesuka hana kawaini. Nimba umukobwa nawe yari ngo mu bikari niba ari he? Je ne connais pas. Comment? Ndebere. Sasa uyu mukobwa aza wapi?
ube hafi aho abantu bose nta mabandi gikuramo inkweto zidasakuza n'akabunda mu ntoki mombebe sheri kobwa ashaka kuba yaryamye ariko kiza kinyonyomba nawe undebere cyo bita kwinangira umutima ndani komana kingura icyumba urebe kugera hano uburiri burashashe nyuma y'ikigabo kobwa afite urushinge nimba harimo uburozi nibyo nazi kira hasi urushinge kirushota inyuma gakobwa nako karwana no gufata urushinge yakura wa musenzi we gakobwa ariko kigabo gumi mu nda kigabo nambabazi fata ingoto umukobwa ariko giniga umukobwa ararembura gitera urushinge mu rubavu kigabo ayiwe uriya abaganga bazi umuti agutera ugahita ugagara rangije kunkoreye ibiki ni fentanyl icyo ni ikinya kimwe cya gikaze cyane bagitera umuntu akoze nka accident kugira ngo atumve uburibwe ariko uhita ugagara imitsi irapfa daniel azahiza urugabo rwicaraho uretse se nizere ko utari bunyice ayiwe umwana wacu se bizagenda bite umukobwa aragiseka biriya binini byatara amadora ngo iyo unyweye byinshi ngo iyo umuntu agupimye inda ngo abone utwite kandi udatwite umukobwa aragiseka iki kijiji umwana wacu wowe nane se wanyatse we ntabwo nigeze nwita wanyatse wa gicucu ndakubwiye ko nigeze nsama ngewe nitera amadora nabaga ninkwereye ukajya ndatwite ubu ndabizi namwe mugiye kubeshya abasore ba Kigali yuko mutwite kubera kuri taramadoro ubwo arangije rero tipe ruteye urushinge kiragagara ariko ngo iyi miti yari giye ushaka kuba wayitera nk'umuntu muzima akagendera ko uko igira umubiri ikinya bya nyabyo kira ku mutima cengezamo umuti wose buriya ntuzakinisha umuganga shaka kukubita igishinge bazagikweza intoryi bro umugabo yamugiteye ikinya aragagara sheri ihangane urwishigisha ararusoma niko bavuga icyongereza baravuga ngo hushigisha it somit icyongereza mbavuze mister ihangane rero wewe wizize ubwo karangije hasigaye ha polisi ni iki kuza kujyana amayibobo bwatinze mu gitondo kobwa mugenzi iminsi yaragiye isunika yesubirira mu kazi ke ka buri munsi ko gutwara ambulance tabara imbabare mugenzi hano ka Scott kakiraho zizana Brennan polisi kazi detective I might find you here. Narenze ko ndibugusanga hano. Can you give us a sec? Waduhakaya tukaganira reka ndarya mu kanya bijyanye. You stop taking my calls. Warekeye kunyitaba. Just trying to move on, I guess. Ndashaka kubona nakomeza ubuzima nawe bw'ibya hahise rero kugira umamagara nkawe afande bituma nibuka ibya hahise. Haciyemo iminsi mugenzi. Any news? Hari amakuru make se? Yeah. Yego.
hari ibintu twabonye. First lead we've had for weeks. Van stolen car. Twabonye imodoka ya Dani yari yaribye. Dumped in a vacant lot about a month ago, judging. Usibye ko hari ibintu twagiye tubona amatike. We've been doing the rounds, trying to find witnesses. Dukeneye abandi batanga bamwe bahambaye. No one saw anything. Nta muntu agize icyo abona. What about you? Nawe se wowe? Any letters? Calls? Nta nzandiko na nimero ya telefone aguhamagara se? Oya, na kimwe. Don't be, that's good. Oh, ni byiza noneho. All right, well, we're gonna head back to base, try to make... Rero natwe dusubire mu kazi mbere ko traffic bayadufata. You're rebuilding. Your grandpa... Harriet mwavuganye se? Nezere ko inzu yose gukura ari kuri murayubaka cyane. Mostly. Ndimo nareba buri gihe nayitunganya. What about the basement? Nawe se basement? That nightmare about it? Ntabwo kigutera ubwoba. I did. Yanera ubwoba. Ariko nahatunganyije. Used to wake up covered in sweat, convinced I was still down there, and I could hear his voice. Takeshi najyaga ngira ubwoba nkumva ko nzajya numva amajwi y'uriya mugabo ndi muri basement. Amamagara. And then I realized something. Ariko hari ikintu kimwe namenye. The only way to get rid of it is to get rid of the basement. Tukubona ko ibintu byahayise nuko nasenya basement. Rero basement ya narayisenye kwa sogokuru. Nzajya nibera kwa sogokuru wanjye numve ko none nuriza. Bury my nightmare so it can't hurt me. Ati inzozi mbira nicyo zanantwara cyane ko umuntu mubi atagihari. Wese mu kwikomereza ubuzima ariko ngo basement yarayisenye. Inzu ya sekuru arongera yubaka. Azajya agenda yibere mu cyara akavakanza agafatira yaruhukireyo. Buzima bwendereye. Did it work? Byaragukoreye se? I sleep like a baby. Ati ryama nk'urusinja nkanasinzira. I sleep like a baby. Good for you. Yeza kuno no ku ruhande rwawe. Nimba turoma yarashize ukabayeho neza utuje nta kintu ukeneye. Yaraje mugenzi andi kwishyamba inzu ya sekuru arongera yitunganya neza. Araza rwose akipowera kuba nk'abandi bose fa kuba akazi karangiye. Nihajya gupumuzikira muri weekend. Ariko ubundi ugira ngo mvugira ngo igiti.net bitandatu ukwezi papa. Mugenzi yaraje yibera hakuno nimba Dani be ntabwo nabonye n'abamufunze simbizi niba ari season ya kabiri nibyo nazi ariko iya mbere irangiriye Imana ishimwe murakoze ndabakize urumva turakomeza na Brea mukanya aya